Narayivamo. Kubera ko n'ubundi tuba dusa nk'aho uyu munsi twariye twahaze, reka tube twikinira, ubundi tube twishima. Duheruka guseka ryari? Nta nubwo duheruka kwishima, twahoze n'ibirenze. twiga dutuburira abantu. Ariko ntabwo turahemuka. Aya, guhemuka nese twabaho dute? Turahemuka ku wa mbere, ku cyumweru. Ku wa gatandatu. Oya, ahubwo no mu kwezi tuzahemuka. Nese twabigenza dute? Nta kundi. Oya, reka twabigenza. Tube twikina. Reka noneho tugiye gukina nyine agakino kameze gutya. Bya bintu by'abantu. Bya bintu nyine twakoraga tukiri abana. Wakwepa gutya. Wakwepa gutya, ubwo nyine unundi agashyiraho. Twagiye. Ese ntabwo uri kubyumva? Nabyumvishe ubwo nyine. Twagiye. Ehe ye, twagiye, ehe. Shyiraho. Ariko kuko nawe usigaye ugira indambi. Noneho. Usigaye ugira indambi. Ndambi. Tugeze mu isoko, uragenda ujya kurya urangira. Ehe, wahunyutswe. Ehe, shyiraho. Reka turi kwishima. Turi kwishima. Shyiraho. Aha, oya, nibyo. Kugera cyane. Ni gutya biza, ni gutya biza. Ese wavuye mu rugo utariye? Mbese we ntabwo wari wariye? Ehe, shyiraho. Nyine iyo ndambi uyigabanye. Ehe, shyiraho. Shyiraho. Ehe, wahunyutswe. Sindi kubona se bari gukina bya bindi byabo. Ehe. Papa, nawe vuba tugende. Shyiraho sha. Wowe uzajya wirwa. Shyiraho, twikorere uriya musaza uramuyobewe kavuyo. Uri mu bicisha hano ngo Kandi papa Oya ukunda muze, hano turi mu bintu byiza byo kwishima gusa. Ubundi yubawe ni umukino mpuzamahanga. Umukino mpuzakarere. Papa bari kugushuka. Oya. Do. Bamushuka icyo ariko. Ni umukino mpuzamahanga. Reba amafaranga ukoresheje. Ni ugiye ukuvuga ngo gukoresha. rero ukuntu turi kubikora, shyiraho mwereke, shyiraho Urabona mwereke. baburetse. Reba, reka Eba gukosha. nyakujyana umusaza, we kujyana umusaza, urebe hano. Urumva, urebe hano. Ni ukuvuga ngo ni gutya ubwo Kandi yashyizeho, kandi urumva? ibihugu Tega amatwi. Ehe, ubwo ubwo urabona namukubise, urumva? Urumva. Noneho tugiye kongera. Aha, noneho wabonye? Ehe, ubu Ubu gutya. nahunyutswe ubwo. Reba, ubwo nizo atari injyana. Noneho Yandiye. Ubwo yandiye. Ubu Ubwo nanjye nawe nashize. yashese Wabonye? agiye gushyiraho. Nkagira gutya. Ubu nanjye yandiye. Nawe wamuriye. Wabonye? Wabibonye? Ubu n'undi kwaka umunyutse. Ehe. Abo se wabishobora? Ndabizi ibyo ngibyo. Ehe, ngahicara tubikore. Oya, ibi ngibi ntabwo mwandusha no Ariko umusaza reka akine wowe. Ibi ngibi ntabwo mwandusha no kubikina, Ngo ndagatura. ngiye kanitanga. Ubu nta kindi yamuzehe. Wikitahira ariko we, tegereza urebe ufa n'umusaza wawe ariko. Ubu urabona hano. Kira hano ubeshe ugende. Umusaza ucishe akaje hano. akantera inkororara. Twagiye kanje. Shyiraho ikintu. Ibi bisa. Aha. Nje ushireho amanduza ndebe neza. Marinete. Ese tuvuge ko utari kureba? Ntabwo uri kure. Ehe, twagiye. Ubu urabona Noneho muzehe. Ubu hano urabona ashiraho telefone, ashyizeho telefone, urabibona, yagerayo mu kogerayo, yagerayo. Ni ukuvuga ngo Urabona yishyize hano telefone, yishyizeho bireba. Ubu nuhunyukwa urahita uyirya. Ndetse nyijyana. Urahita ako kanya. Twagiye. Kandi bagiye kukurya wireba. Wewe se urashyiraho iki? Sheta ariko. Shanye. Nawe shyiraho telefone. Ndiza iyo ngiye. Nta telefone yanjye ngo. Ndiza. Ndiza umusaza reka agiye Ndiza gutaha, reka. agiye kurya amafaranga wawe. Nanjye arabona Ehe, nshyizeho telefone. Ushesi nini basheta gato. Oya, Oya, nese n'ubundi ko agiye kurya, n'ubundi agiye kurya, nicyo cya mbere. Iyi telefone irabesha Okay, amafaranga twagiye. menshi. Ese pa iyo usheta agacoma Twagiye. niyo nkuru. Urabona Reka reka. Urakubita uyu nguyu, nanjye nkubite. Ehe, mwembi. Twembi. Kubera ko nyine ushyizeho telefone nini. Ni ukuvuga ngo nunkubita ukabikora gutya, ugakubita gutya, urahita ukukana ibyawe. Na ehe. Nuhunyukwa tubitware uko bimeze. Twagiye rero. Ndamanje. Ehe, manzongo. Papa Ehe. kubita. Kabaye. Aha nga nanjye ngo ehe. Rimwe si rimwe. Ehe, ubwo si uhunyutswe? Ntabwo Ubwo urahunyutswe. arimo gukora. Data wamukozeho. Arimo gukora. Oya, arahunyutswe wa mukobwa wa mukobwa, witonde. Ari gukina umusaza. Ehe ye. Ubundi cyaha shata. Yishyira. Iki gikorwa ni ase igitaha. yamuga agataka ajya guteka. Ubundi nta n'ukuntu wanatsinda uri kumwe n'uyu mukobwa. Ntacahe. Uzi ko ariwe uri kugutera Muzane ibyo umwaka tuvuye ugatsinda. guhaha ngana. Utahetse gute? Kari ibya so se n'ibyawe. Witonde, witonde. Indaya itaha. Natahe. Uri gutuka umukobwa wawe ngo ni indaya. Sha, aramuzi wanutse, ntamuzi. Ehe, twagiye Gusa noneho. Wewe Twagiye. se we naguza n'ibicece. Twagiye, ehe, twagiye. Sha, ndujogoranye menye ukundi. Ari kuguma kuvuga akagutera umwaku. Muzehe bari kurwana, Oya, oya, muzehe mukobwa wawe birwana. mureke. Kina, kina. Nta gikubita Kina. burangiye. Wa mukobwa, turabizi ko nyine kina, kina. Aha ntacyo urabona arwana umukobwa cyangwa ukagira twara byarangiye urasheta dushyiraho ibindi Ndasheta. Sheta rugi bote twazireye. Eventually. Ndasheta ikoti noneho. Ntaribi ntaribi, tuzazigurisha sogokuru, tuzazigurisha sogokuru. Kandi uragurisha n'ipantaro. Aha washatse n'ikoti. Yarishyizeho. Aha, Yarishyizeho, ehe twagiye. Kubita. Hera kuri ubu. Shiraho. Shiraho ariko eshatu. Nibariguhe. Utazirenza. Akubise rimwe kandi. Ave, ave. Oya, Ave ariko akubise tuza, rimwe tuza. kandi yagakwiye gukubita kabiri bivuga. Ave ariko Namwe muri kumukubita. Eh, kugira ngo Ariko tuza. sigaye wowe, sigaye wowe. Tuza. Ehe, Kugira ninjye ngo ugiyeho, tuza. ninjye ugiyeho. Urakubita inshuro eshatu. Twakuriye, twakuriye, ntuzare. Nyine muri kure, nyine muri Twakuriye. Nimba ushyiriwe taha. Twakuriye. Eh, Twakuriye. Twakuriye. Dutahe. Oya ndasheta. Dutahe nimushyire. Urasheta. Urasheta dutahe. Urasheta iki? Urasheta. Shyiraho ipantaro. Shyiraho ipantaro. Shyiraho ipantaro nimushyire. N'ubundi turayizi. Do, katrepa. Ubuco. Agashishiriraho. Oya, ariko reka tuyirebe, se tugiye kuyirya. Nunayirya uyitwara, ariko n'ubundi urabuyizi. Ngo mushireho, mushireho. Nukamo itabi te. Ngegera itabi. Naribi. Awera kurwana kicyara kicyara. Ubwo twagezeho. Ndakinambagaje noneho, ndakinambagaje. Kubera yacitse turashyiraho. Se twumvikane. Nta kurwana. Oya ntago nshaka gacaka umukobwa wanjye. Ubwo ugiye gukina utsindira umukobwa. Sawa. Muze twumvikane. Shiraho. Nakugira iki? Ndakugwana. Utsindwa ngo Ndataha. utsindwa. Buretse bivuze ngo dushese natwe umukobwa kuko twamuriye, ubwo reka twongere tumusubijeho. Ngaho. Rimwe. Ha, rimwe. Sawa. Shiraho. Kabaye. Ubu naho watsinzwe. Ubu Neza niwe ko wamunyutswe. Nundi watsinze. Ehe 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 ehe. Bya muze taha rwose. Akira inkoni ya rwose. Ubu wari. Amahoro meza. Nyesha umukobwa wanjye. Ko twamutsindiye se. Utsindiye. Utsindiye. Mukobwa tugende. Bote zacu byarangiye. Bote zawe nazo twaziriye. Wowe genda ntari. Umva se kugiye kugenda tudatwaye ibintu byacu twatsindiye. Muko wambara inkweto tugutwara. Muze nawe ukubita. Muze nawe ukubita. Ikishe. Ase kamutwaye ko twamutsindiye ukaba umutwaye. Muzane duca. Muzane. Ndetse mpamagara polisi. Muze komeza twakuriye. Cyane kino warabizi.